uwo muryango ugana imana nyir'ubuzima ariko kugira ngo uwo muryango ukinguke hagomba ijwi ry'imana mu kinyarwanda upfa n'ukwitaba imana mu kinyarwanda upfa n'ukwitaba imana mu kinyarwanda upfa n'ukwitaba imana urupfu nicyo kibi kiruta ibindi urupfu nicyo kibi kiruta ibindi ariko rutubera inzira inzira igana icyiza kiruta ibindi arupfu rwiza rubaho twongeye kubasuhuza abanyarwanda abanyarwandakazi twongeye kubasuhuza abakunzi ba radiyo RBB twongeye kubashimira rero ko mwakomeje kwifatanya natwe muri uku kwezi tumaze twibuka jenoside yakorewe abahutu kuri uyu munsi rero ku itariki ya 29 z'ukwa 10 dufite ingingo ikomeye niyo mpamvu byabaye ngombwa ko twitabaza Ambassadeur Jean-Marie Vianney wabaye igihe kinini nka ministre w'ububanyi n'amahanga mu Rwanda ndetse akaba n'umunyamategeko ku bw'ibyo rero hari ingingo idusaba ubuhanga muri ibyo by'amategeko kugira ngo adufashe kwisobanura hari umukunzi wacu watubajije ngo ese hari ingero zifatika zerekana ko jenoside yakorewe abahutu yaba yarateguwe yaba yarabaye yateguwe nande yateguriwe hehe yemejwe nande ni urusoberero rw'ibibazo ariko bisaba kugira ngo tubisubize twifashishe amategeko mbere rero yuko muha ijambo reka dufate umunota umwe kwibuke abo bacu batuvuyemo hanyuma mureke abibwire ndetse anasobanure nyine uko icyo kibazo acyumva murakoze Murakoze nge rero uyoboye ikiganiro nitwa Nkera Gideon nk'abamerereye mu Busuwisi bwana Ambassadeur Ndagijimana Jean-Marie Vianney icyo ni ikibazo ntabwo ari uwo mukunzi gusaba bitubajije ni ikibazo abantu benshi bakunda kwibaza ngo mbese jenoside yakorewe abahutu yaba yarabaye ese yaba yarakozwe nande yaba yarateguwe nande igategurirwa hehe yaba yaremejwe nande ubwo rero najyaga ngo murebe ukuntu mwabinyuramo ariko mukuri kubera ko ari ingingo iremereye cyane dushobora gukora ikiganiro cya mbere igice cya mbere byazaba ngombwa tukazabahamagara tugakora igice cya kabiri niyo byaba ngombwa tugakora icya gatatu kuko ni ingingo fundamentali abantu bakeneye gusobanukirwaho murakoze ijambo ni ryanyu murakoze cyane muvandimwe nyirabigwi yeho kandi ndagira ngo ndamutse n'abantu bose bakurikiye ikiganiro n'abazagikurikira nyuma kuko ingingo tugiye kugerageza gusobanura kuko n'abanyamategeko bakomeye cyane ku isi kandi babizobereyemo hari byinshi bagitekerezaho cyangwa bagatinya kubivugaho kubera nyine ko ari ingingo zihambaye njyewe rero ndagije Imana Jean-Marie Vianney wabivuze nigeze kuba ministre w'ububanyi n'amahanga kuko ariko ntabwo ari igihe kirekire ahubwo nabaye umudiplomate igihe kirekire nabaye
umujyanama muri ambasade, mba ambasaderi igihe kitari kigufi cyane. Nyuma yaho nibwo naje kuba Minafete muri 1994 ariko igihe kigufi. Muri iki kiganiro ntabwo ari igihe cyo gusobanura impamvu navuyeyo, ariko kandi nabivuze kenshi. Reka rero dutangire tumere nk'abasubiza, ariko nanone ntabwo dusubiza kuko tutarabivugaho. Nyamara koko hari abantu bafite amatsiko bavuga batese iriya jenoside y'Abahutu, abubatsi bitemere huza Abanyarwanda bafashe icyemezo, nubwo atari bo ba mbere bari babivuze, ariko noneho imiryango inyuranye yarahuye irabyiga irabizirikana isuzuma ibyabaye byose, ubwicanyi, ibikorwa byo guhohotera abaturage n'ibindi byinshi byabaye mu Rwanda. RBB rero ikaba ivuga iti twebwe twemera ko habaye jenoside yakorewe Abahutu. Muri RBB kugeza uyu munsi ntababihakana, twese twabyumvikanyeho, ndetse n'igihe twatangazaga jenoside yakorewe Abahutu twibukije ko twemera jenoside yakorewe Abatutsi, kuko uretse ko dufite ibyo dushobora kubivugaho, hari bimwe twasobanura ukundi, hari ibyo twakongeraho, hari ibyo twakuramo, kuko hari aho Leta y'u Rwanda y'ubu ya FPR igerageza kubeshya ikabeshyera n'abantu ivuga ibyo jenoside, ivuga ibyerekeye amarangamutima, ivuga ibyerekeye uretse no kuvuga ngo jenoside ni iki, ivuga ngo abantu bapfobya jenoside mu Rwanda. Rero ni package, twebwe tukavuga tuti ibyo byose ntabwo dushobora kubyumvikanaho na FPR, ariko jenoside yo turayemera. Impamvu rero yatumye tuvuga ko habaye jenoside yakorewe Abahutu ni iyihe? Kandi ntabwo ari igitekerezo cyamaze umunsi umwe bugacya tubyara iyo pozisiyo yo kuvuga ngo habaye jenoside yakorewe Abahutu. Twamaze igihe tubyiga tubidiskwitaho muri RBB, mu miryango yacu yose igize RBB, ndetse biza no gutuma bamwe batayemera bavuga ko kwica Abahutu bitagombye kwitwa jenoside, kuko ni ibintu basangaga bisanzwe ko nta kibi kirimo, ndetse bamwe niko bavuze. Hari abavuze ngo kwica Abahutu ngo Abahutu n'Interahamwe ngo Abahutu bicwaga ngo babaga bajejeta amaraso mu biganza, ndetse ayo magambo nk'ayo niyo yatumye twese hamwe tuvuga tuti turayemeje uko byakabaye. Abantu badashaka kubaha ababyeyi bacu, abavandimwe, abana bacu bishwe izuba riva, bicwa na FPR Inkotanyi kuva muri 1990, none bakaba bavuga ko abantu bacu bishwe n'impinja n'abakecuru n'abasaza ngo bajejetaga amaraso mu biganza byabo, turavuga tuti oya, ntabwo twabyemera. Noneho uzashaka kutubwira ko twibeshye azaza atubwire. Ariko kandi kwemeza jenoside yakorewe Abahutu ntabwo twashaka gupingana n'uwo ari we wese, ni ukugira gusa ngo twubahirize abantu bose bishwe bazira ubwoko bwabo, bazira icyo bari cyo, bazira uko Imana yabaremye kuva muri 1990. Noneho rero umwe bakavuga batari ko se ko babishe koko, ese byakwitwa jenoside? Umuntu yababaza ati ese kuki jenoside y'Abatutsi yo yemewe si abantu nk'Abahutu? Byose ukuntu bigenda, iyo ushaka guhamya jenoside urabanza ukicara ukibaza uti ese iryo jambo jenoside ryaje rite? Turarikoresha, abanyarwanda bagerageje kurishyira mu Kinyarwanda ngo ni itsembabwoko, ariko nta itsembabwoko ribiye Umudage cyangwa Umufaransa cyangwa Umubiligi ntabwo yakwemera ko ari jenoside. Ni amagambo twihimbiye, ariko twe turayumva tuzi ko ari jenoside koko. Nyamara ijambo rizwi n'isi yose ni jenoside mu Gifaransa cyangwa genocide, n'abandi bo mu bindi bihugu ndetse bagerageza kwiadapta kuri iryo jambo. Reka rero noneho tubanze twibaze tuti amasezerano y'isi arebana na jenoside avuga iki? Jenoside ni iki? Jenoside ni iki? Reka mbasangize texte aho mu Bufaransa mu mashuri n'ahandi hose bagerageje gutangaza texte ni mu Gifaransa, ariko ndayisoma mu Kinyarwanda kugira ngo
twese tube tuvuga ibyo tuzi ibyo tuvuga tubivanye ahantu ntabwo ari ibyo tubanye mu mutwe wacu gusa iyi ngiyi rero ni icyo bita convention pour la prévention et la répression du crime de génocide ni ukuvuga amasezerano yo guhashya kurwanya cyangwa guhana icyaha cya génocide abanyarwanda twita itsembabwoko ni document ya l'ONU yakozwe ku itariki ya cyenda ukwezi kwa cumi n'abiri igihumbi kimwe magana cyenda na mirongo ine n'umunani noneho hano bakavuga bati muri resolution ya l'ONU nyine y'inama assemblée générale resolution ni ukuvuga icyemezo cya magana abiri na mirongo itandatu a igice cya gatatu iyo nama akaba yari yarabereye i Paris hariya kuri Palais de Chaillot ku itariki ya cyenda ukwezi kwa cumi na kabiri mirongo ine n'umunani niyo yemeje nta usigaye inyuma aya masezerano yo kurwanya no guhana icyaha cya jenoside ubwicanyi bwa jenoside ayo masezerano rero akaba yarinjiye yarashyizwe mu bikorwa noneho yemewe burundu ku itariki ya cumi na kabiri ukwezi kwa mbere igihumbi kimwe magana cyenda na mirongo itanu na rimwe iryo joro nanjye niho navutsemo navutse mu ijoro ryo ku icumi na kabiri n'iya cumi na gatatu y'ukwezi kwa mbere muri mirongo icyenda na mirongo itanu na rimwe kuva namenya iyi convention yangiyemo nkumva kuba naravutse uwo munsi atari ubushake bwanjye n'imana yabishatse n'ababyeyi banjye ntabwo bari bazi ko ari umunsi nzavuga ariko rero reka reke gushyiramo akunyu turebe gusa amategeko icyo ateganya ayo masezerano rero yo ku itariki ya cyenda ukwezi kwa cumi na kabiri mirongo ine n'umunani ariko akaba yaragiye mu bikorwa yaremejwe burundu ku itariki ya cumi na kabiri kwa mbere mirongo itanu na rimwe dore icyo ivuga iravuga iti abahuriye nyine muri Palais de Chaillot i Paris bamaze kubona ko inama rusange ya l'ONU resolution mirongo icyenda na gatandatu igikwa cya mbere ku itariki ya cumi n'imwe kwa cumi na kabiri mirongo ine na gatandatu yavuze ko jenoside ari icyaha kireba abantu bose ku isi les gens akenshi baba bashaka kuvuga l'humanité binyuranye n'ibitekerezo na les fins ko mbese isi yamagana bamaze kubona kandi ko ibihe by'amateka y'isi jenoside yateye ibibazo bikomeye cyane ku isi no mu bantu muri rusange kandi barebye ko bagasanga kugira ngo isi ibohorwe icyo cyorezo gituma ntabwo nta bushobozi mpuzamahanga bushoboka kubera nyine icyo cyago cya jenoside bumvikanye ibikurikira baravuze bati article ya mbere abo bahuriye nyine Paris bemeje ko jenoside yakorwa mu gihe cy'amahoro babandi babaza ibibazo icyo nacyo bakinote cyangwa mu gihe cy'intambara ko ari icyaha ndengakamere cy'amategeko mpuzamahanga le droit des gens ni droit international en fait ko biyemeje kubuza ko jenoside yakongera kuba ndetse bakemeza no kuyihana igihe izaba ibaye article ya kabiri niyo isobanura neza neza jenoside icyo ari cyo kugira ngo twese tubyumve kimwe kuko amategeko mpuzamahanga babisobanura ku buryo abantu bemeye gusinya ayo masezerano bose babyumva kimwe hato hatazajya uvuga ngo ariko ngo twebwe iwacu si uku tubyemera nk'uko rimwe na rimwe
mu Rwanda banyuzamo bakavuga bati eh twe ntibitureba bwacyo bati nibyo ngibyo bakabikoresha common variable de bakabikoresha igihe bibaranja igihe bitabaranja bati nta byabaye article ya kabiri rero baravuga bati muri aya masezerano genocide yumvikana nk'igikorwa icyo ari cyo cyose muri ibi bikorwa bikurikira bikorewe kurimbura bose cyangwa igice kimwe cy'itsinda rishingiye ku bwenegihugu no kuvuga nationalité ubwoko ethnique ubwoko bw'ibara ry'uruhu cyangwa idini no kuvuga kugira ngo byemerwe ko ari génocide nyuma yaho bigenda bihindagurika ntabwo uyu munsi ari cyo kituzinduye ariko mu masezerano ya mbere baravuga bati kugira ngo génocide yitwe génocide ni uko haba hagaragara ibikorwa bimasha birasa bihohotera bishaka kurimbura igice cyangwa bose abantu bakomoka mu gihugu kimwe ubwoko bumwe tujya nk'abahutu n'abatutsi mu Rwanda n'abatwa cyangwa se ubwoko abirabura racial ukuvuga nk'abirabura abazungu se abitwa les jaunes abashinwa abahinde n'abandi ukica abantu kubera ko ari abashinwa ubaziza ubushinwa bwabo noneho bakavuga bati iyo hamaze kugaragara izo groupe zahohotewe cyangwa zishwe ibikorwa rero bakurikiranaho genocide ni ibihe icya mbere ni ukwica bamwe mu bagize iyo groupe bagize iyo tsinda ry'abantu tuvuge ukagenda uti ngiye kwica abashinwa bose abashinwa bari muri 13e arrondissement mu Bufaransa ukabica uvuga uti ndabica kubera ko ari abashinwa kuko niho batuye benshi icyo gihe ntabwo bisaba ko ugomba kujya mu Bushinwa kwica abashinwa niba ugiye kubicira hariya muri 13e arrondissement i Paris ubaziza ko ari abashinwa cyangwa ahandi hose bishobora kwitwa genocide bigaragaye ko wabikoze ubigambiriye haruguru rero hari ikintu ntagarutseho cyane aho bavuga bati article ya kabiri dans la présente convention le génocide s'entend de l'un quelconque des actes ci-après commis dans l'intention de no kuvuga ko uba ugambiriye kubatsemba bose nk'uko maze kubivuga cyangwa igice kimwe baziza igihugu cyabo ubwoko bw'igihugu bahuriyemo tujye abanyarwanda se abanyekongo abaganda n'abandi n'abandi cyangwa se ibara ry'uruhu cyangwa baziza idini ryabo abira biri kuba mu Rwanda perezida Kagame n'ingoma ya FPR bavuze bati ari abantu twasenye za kiliziya zabo kiliziya gatolika baragiye barasenye abapadiri n'abasenyeri bati reka ntabwo twemeye kudusenyera kiliziya noneho perezida Kagame agatangira akabatoteza akagera n'aho yica abayobora kiliziya gatolika ndetse akica n'abandi bose cyangwa akagira icyo yabakorera gituma bahungabana kubera idini ryabo mu kanya turagaragaza ko nabyo bishobora kwitwa genocide ni ukuvuga a meurtre de membre du groupe kwica abagize iyo groupe wabica ukabarangiza wabica ukica igice ariko ugambiriye kubikora muri za jurisprudence hari aho bavuga bati umubare si wo ngombwa ariko nanone hagomba kuba hapfuye igice kigaragara kandi gifite umubare ugaragara muri groupe ntabwo bavuga ngo wishe abashinwa babiri kuri miliyari zingahe ngo bakoreje genocide keretse bagupfapfanyije ariko bamaze kuvuga uti njyewe ngiye gukora genocide ku bashinwa ngiye kwica abashinwa mbarangize b atteinte grave
à l'intégrité physique ou mentale de membres du groupe Lukuvuga. Niba utanabishe ariko ukabashyira ukabahohotera abantu bari muri iyo groupe ku mubiri wabo cyangwa mu mutwe ukabahungabanya ukababuza agaciro ukabatesha umutwe gutesha umutwe ni ikintu cyiza abagize iyo groupe ugambiriye kubahungabanya kubagabanya umubare cyangwa se kubica ngo barangize icyo nacyo ni igikorwa gishobora kwinjira muri kategori za genocide nk'uko haruguru bayivuga cyangwa se soumission intentionnelle du groupe à des conditions d'existence devant entraîner sa destruction physique totale ou partielle. Ahala iki yakubera nka kirya cyubushize kirya cya B kuko baravuga bati gufata iyo groupe ukayishyira mu mibereho y'ubuzima ishobora gutuma bapfa bagashira bose cyangwa bagapfa igice kinini cyabo nabyo bishobora kwitwa genocide igihe bigeze mu rukiko byaregewe kuko ntabwo bibujijwe kubiregera cyangwa kuvuga ngo twakoreye genocide bashobora kuvuga bati nabyo ni genocide ikindi cya kane de mesures visant à entraver les naissances au sein du groupe. Donc, vous faites des maisons. Vous avez dit que vous avez dit que vous avez dit que vous avez dit que vous avez dit cyangwa se ku bwoko bitewe n'ibara ry'uruhu cyangwa ku idini ryabo. Ufashe abantu bo muri kiliziya y'abaporoso tuvugi cyangwa abayisilamu ukavuga uti wowe uri perezida ufite ingoma yawe ukavuga uti abayisilamu baduteye ibibazo reka tubatsembe tubabuze kubaho ugatangira kubuza abayisilamu kubyara ukoresheje uburyo ubwo aribwo bwose icyo nacyo gishobora kuba genocide ikindi ingingo ya gatanu E, transfert forcé d'enfants du groupe à un autre groupe. Ou fata, abana bo muri groupe, muri ziriya twavuze haruguru. Ubwana gihugu, ubwoko, ibara ry'uruhu, idini. Wabikorera kuri bose cyangwa igice. Ugafata abana babashinwa uti abashinwa bamaze kuba benshi cyane, reka tubagabanye. Ugagenda ugafata abashinwa ukabajyana muri Vietnam cyangwa muri mu Buhindi kugira ngo umubare w'abashinwa ugabanuke kugira ngo abana babo bazakurira hani ntibazanamenye ko ari abashinwa cyangwa gufata tuvuge abana b'abatutsi ukabafata ukabajyana ahantu ku buryo bibagirwa ko ari abatutsi cyangwa abahutu ukabajyana muri Tanzania kugira ngo batazigera banibuka ko ari abahutu b'abanyarwanda ibyo nabyo bishobora kwitwa genocide igihe ubikoze nanone wabigambiriye commis dans l'intention de détruire en tout ou en partie un groupe kuba deja wafasha abo bana ukabahindura ubwoko ukabahindurira imibereho yabo ukabavuza kuvuga ururimi rwabo ukabimura ukabajyana mu bundi bwoko icyo gihe uba wagabanyije bwa bwoko bakomokamo cyangwa igihugu bakomokamo nabyo bishobora kuba genocide. Article ya gatatu turayigarukaho nyuma. Nagira ngo mbasabe kubera ko radio televiziyo ya RBB nabo batibitemere huza abanyarwanda iracyafite ibindi biganiro ariko nanone iki cyo munsi cyo nuko muvandimwe de nkerabiguye bivuze tumaze ukwezi turi mu cyunamo twibuka inzirakarengane za genocide yakorewe abahutu ikozwe na FPR Inkotanyi kuva muri 90 kandi igakorwa mu Rwanda no muri Congo ni ukuvuga rero ko uyu munsi tudashobora kubivuga byose ariko mu mbabarire uyu munsi nibande ku ngingo ya mbere meurtre de membre du groupe et atteinte grave cyangwa n'iya gatatu twayifatanya byo nta kibazo gushyira abantu mu buryo mbese ba
bibagirwa abari bo ndetse bagata agaciro kabatesha agaciro ntibabeho kimuntu. Noneho tukazakora igice cya kabiri, kandi n'ejo hari umwe muri bagenzi bacu ufite icyo azavugaho azabigarukaho. Nagira rero ngo tubyumvikanyeho uyu munsi, tuvuge ku ngingo ya mbere, meurtre, kwica, gushyira abantu mu buzima bubabuza kubaho bikaba byabatesha umutwe cyangwa byabangamira umubiri wabo kugeza n'aho bapfa, utahise ubica ariko ukabica buhoro buhoro, cyangwa se ukabashyira muri za kondisiyo zituma batabaho neza buhoro buhoro bakarimbuka utagaragaye kandi wabikoze ubizi. Reka rero noneho kuri ku ngingo ya mbere, kwica abagize groupe. Ese tugarutse kuri Jenoside yakorewe Abahutu, ibyo byarabaye mu Rwanda, byigeze biba? Ese mu Rwanda hari ubwicanyi bwigeze bukorerwa Abahutu bazira ko ari Abahutu? Kandi ababikora babigambiriye? Twebwe twarabyize dusanga ibyo bintu byarabaye henshi kuva muri 90 ukazamuka ukagera muri 94 ndetse na nyuma yaho. Ntawavuga ibintu byose byabaye, ubwicanyi bwose bwakorewe Abahutu, ariko ndagira ngo wenda hagati aho munyemereye nashakisha. Hari ikiganiro kimaze iminsi gihita kuri La Voix des Grands Lacs, wenda nareba ko nakibona. Ntakibona kandi ntacyo bitwaye. Ikiganiro cyakozwe n'abasirikare ba FPR Inkotanyi, bavuga bati twebwe turi aba jeune, turi aba ofisiye. Icyo kiganiro cyatanzwe muri 2014 cyangwa 13, itangwa n'uwitwaga icyo gihe kuri radio Inyabutatu witwaga Munyeragwe, n'abasirikari bari bamusanze aho yari ari batanga ubuhamya burebure kandi busobanutse. Hari nk'aho bavuga bati muri Eto Tumba. Eto Tumba ni ahantu hari Ecole Technique, ndakeka ari muri Byumba. Bananihera bigwi, ibyo mvuze ni ukuri cyangwa n'ahandi? We Tumba ni Byumba, isa n'igabana na Kigali ngari. Voilà, aho hantu rero havuzwe kenshi kuko bariya barabisobanuye neza kubera ko bari bahari. N'urugero ntanze kuko bavuze byinshi, bavuze ibyo babonye hari abasirikari nabo ibyo bakoze, bavuga bati Abahutu twabiciye aha n'aha, dore uko twabigenzaga, amategeko yarazaga, shefu wacu akatubwira ati mugende mwice, ariko mubigenze gutya na gutya. Nta mpamvu n'imwe dufite yo gukeka ko baba babishye, kuko ni ibintu biri no mu zindi raporo. Iyo Eto Tumba hari n'umusore witwa Shyaka Gilbert, uriya witaga Shyaka J Uji, waririmbaga neza, nyuma bakaza kumucecekesha. Gilbert yaravuze ati njyewe navukaga kandi na bariya basore ubu barakuze naturellement, bariya ba ofisiye ntabwo ari aba ofisiye basanzwe, ni aba ofisiye bari bafite akazi keza muri FPR, ariko baza kuvuga bati umutima ntabwo utwemerera guceceka, reka tubivuge dufashe Abanyarwanda kwiyunga kuko ukuri niko kunga. Barabivuze babisubiramo. Gilbert rero yaravuze ati njyewe mvuka mu Bahutu n'Abatutsi, Inkotanyi zaraje kandi iwacu nta Jenoside y'Abatutsi yigeze ihabera, baradufata, bafata cyane cyane Abahutu n'Abatutsi barabavangura, na mama bamuvangura na papa kuko mama ari Umututsi kazi data akaba ari Umuhutu, b'Abahutu bose bajyanye barabica. Aravuga ati bene wacu b'Abahutu barenga 38 ahantu hato, ati ntibigeze bagaruka.
no mu ruhande rwa mama, kubera ko hari bamwe muri famiye mama bari bararongoranye n'abahutu, nabo baragiye bayora ba bahutu bose bari hamwe n'abatutsi, ndetse n'abagore babo n'abandi batutsi barabica nk'uko bari aba ofisiye ba FPR babivuga, ariko bo bakabivuga ku rundi ruhande kuko bo bari bahari. Baravuga bati twarabatwaye turabica, noneho tumenya ko twishe n'abatutsi, kuko bavuga bati muranyica kandi ndi umututsi. Ariko byarangiye kuko bari bafite amategeko ko babica bose uretse abo bari basobanuye mbere. Uwo ni urugero rumwe, ariko twavuga n'ibindi bavuze byo muri stade ya Byumba. Biriya byo muri stade ya Byumba byo bisanzwe bizi, uretse ko bari aba ofisiye ba FPR barabisobanura neza kuko nabwo bari bahari. Ndabaramukije kandi bahaye salute kuko ni intwari. Hari abavuga ngo bafite icyo baguze, ntacyo baguraga kuko icyo gihe bari bakiri no muri Afurika, muri Uganda, mu gihugu cya Uganda, hakurya y'u Rwanda. Bavuga bati nimushaka muze mutumare, ariko turabivuze niba bishobora kugira icyo byamarira Abanyarwanda turabivuze. Icyo rero ni imwe muri za ngingo, ni iriya ngingo yo kuvuga bati meurtre, kwica. Meurtre de membre du groupe. Abo bahutu bishwe icyo gihe, kandi aho tuvuze ni ahantu hamwe, tuvuze ibya Etotumba, tuvuze iby'isoko nako ibya stade y'Ibyumba n'ahandi henshi. Kagame ubwo yafashe imbunda n'abasirikare be bakagenda bakafungirana abantu muri stade cyangwa mu isoko bakabarasa bakabarangiza, babaziza ko ari abahutu bati, ndetse n'abatutsi bari hamwe nabo mubice kugira ngo hatagira urokoka ngo azajye kubara inkuru. Ariko abatutsi bo babicaga kubera ko bari hamwe n'abahutu cyangwa ko bashyingiranywe nabo, naho abahutu bo bari bafite instructions zo kubarimbura. Ubwo bwicanyi bwavuzwe n'abantu benshi cyane, bwavuzwe na benshi, abasirikari, abariho mbere n'abariho mu 1994, bavuga bati ibintu twakoze ni ibintu bidashoboka. Ndetse bamwe bakavuga bati no mu Rwampara ibyo bintu byarabaye, bakavuga bati hari uwavuze ati njyewe nigeze gufungwa muri 1994 mfungirwa Gitarama. Noneho avuga ukuntu Kagame yatanze instruction ko abahutu biciwe muri Gitarama bose ariya za Kabgayi bose babayoragura imirambo yabo bakayishyira mu mifuka bakajya kubicira ahandi. Arabisobanura akavuga igihe byabereye, akavuga uwabayoboraga, akavuga ko bababwiye ngo nimuze mujye gusarura ibijumba cyangwa iki. Bari bamaze iminsi bafite inzara, abari muri prison barishima bati bagiye kutugaburira. Baragenda bahageze bya bijumba barabibura, nako ubanza bagiye guterura imifuka bakibwira ko harimo ibijumba, noneho babijyana kuri prison cyangwa ahandi Gitarama. Niho bamenyeye ko ari imirambo y'abahutu, kuko nyuma hari n'abari babibonye babizi neza basobanurira bagenzi babo. Ubwo bwicanyi nk'ubwo rero bwibasiye igice kimwe cy'ubwoko bw'abahutu kijya muri cya gikundi cya genocide ku ngingo article ya kabiri ku ngingo ya mbere meurtre de membre du groupe. Ubihakana uriya wabazaga tese byarabaye koko, azatubwire tumusangize anyete twakoze n'ibyo twagezeho, kuko RBB yakoze iperereza za nkete nyinshi, dufata ubuhamya bwaturutse hirya no hino, tubaza abantu bari mu Rwanda kiriya gihe aho mu Ruhengeri za Kinigi no mu yandi makomine ya kera, ubuhamya ndetse bumwe na bumwe mugiye kuri za shene zacu mwabusangaho. Ab'Igitarama abo batanze ubuhamya, ab'Icyangugu batanze ubuhamya bavuga ukuntu biciwe imiryango bishwe na FPR bazira ko ari abahutu. Kibungo nuko, Butare, Gikongoro, Kibuye, Kigali rural, Kigali mu mujyi n'ahandi hose. Ibyo ni ibintu umuntu adashobora kunyomoza kuko gihamya irahari. Iriya A rero
yarabaye meurtre de membres du groupe. Ubwo ntituvuze abandi benshi cyane biciwe muri Byumba kuko iriya eto ni agace gato ka jenoside yakorewe abanyarwanda ku butaka FPR yakontroraga yayoboraga itarafata ubutegetsi. Ariko muri 1994 noneho bakoze n'ikintu gikomeye, baragenda bajya mu miryango kuko bari barayanditse, bafata imiryango y'abayobozi b'abahutu babaga i Kigali, abategetsi muri za minisiteri, mu bigo bya leta, abarimu, abagoronome, abaganga n'abandi bose bitwaga aba intelektuel bari ku butegetsi icyo gihe. Baragiye bafata imiryango yabo barayirangiza neza neza, bica n'abana bavutse umunsi bari ya bose mubona bo muri Byumba, nta n'umwe bavuga ngo aracyafite umuryango we, nta kindi bazize nuko bari abahutu kandi bakaba bari abahutu bize. Bageze n'i Kigali bamaze kurasa indege ya Perezida Habyarimana, nicyo cya mbere babanje gukora, bya bindi bavuga ngo ni safisha cyangwa ngo punguza, barabikoze babahera kuri ba intellectuel, babitaga ba intellectuals. Ndabyibuka nkigera i Kigali nanjye kwa munani, indyo jambo natangiye kujya numva mbaza no kuberwa ibyo ari byo, ubundi bavuga intellectual, abo baravuga ngo ni intellectuals, nza kumenya ko ari abantu bizi b'Abahutu. Nyuma yaho byarakomeje bagenda batoratora kugeza igihe ntibabarangije, ariko bishe benshi cyane. Kandi muri convention ya genocide ntabwo bavuga ko ugomba kwica abantu ukabarangiza, kwica bose cyangwa igice. Point ya mbere rero navuga ko yabaye, ariko reka dukomeze tutavuze n'ibyabaye mbere ya 1994 gusa. Muri 1994 byaracitse, nyuma yaho rero muzi uko byagenze, muribuka kibeho. Umuntu utemera jenoside y'Abahutu azatubwira impamvu igisirikare cya FPR Inkotanyi cyagiye muri ka y'impunzi zo mu gihugu, bari abimukira bari bagiye ikibeho, ubwo sinavuze abimukira bari hariya za Nyacyonga bajugunyemo za bombe, sinabavuze, baragiye ikibeho barabagota. Kandi Loni yari hari yakoze raporo ibisobanuro, barica bararangiza, baravuze ngo babaze ngo bagarukira ku 400, ariko mu by'ukuri abasirikare bo muri Australia, Nouvelle-Zélande no muri Zambia bari bahari, baravuze bati no, byarenze n'ibihumbi 10 na bingahe. Kandi muri za raporo zakozwe na Croix bo bavuga ko n'ababashije gusohoka nyuma biciwe mu nzira bataye iwabo kubera ko ari Abahutu. Izindi ngero ni nyinshi, ingero ni nyinshi. Ntabwo bicaga abantu bahumirije ngo ni accident yabaye, hari abantu ingero ni nyinshi abo bagiye kwica gutsinda hariya kuri ya Moretomo i Butare, aho biciye mu kibaya cya Rwasave, abari bahungutse bavuye muri zone turukwazi bataha bakabahagarika mu mihanda bati muhagarare, bati wowe jya hariya iburyo, undi bati jya ibumoso. Nyuma abo bahagaritse aho ngaho baza kumenya ko bari gutoranya Abahutu n'Abatutsi kandi ari abantu bo mu muryango umwe. Ibyo byarabawe ndetse byarabaye byoherejwe no mu rukiko mpuzamahanga, ariko hari ibihugu bibujijwe nako urukiko mpuzamahanga, hari ibihugu rwasaga n'urubujijwe gukurikirana bagatoranya Abahutu ni mujye hariya, Abatutsi mujye hariya. Icyakora hakavamo nk'intwari cyane cyane mu babyeyi b'abagore babaga barashyingiwe ku Bahutu, bakavuga bati oya njyewe aho kugira ngo munyicire umugabo n'abana nanjye ni munyice birangire. Byarabaye, ibyo byarabaye, ingero tuzazitanga wenda, ariko uyu munsi ntabwo tujya muri detaye. Ibyo byose bigaragaza ko bicaga Abanyarwanda b'ubwoko bw'Abahutu bafite intention, bagamije kubatsemba no kubarimbura.
ahangaha ngaruke ku kintu bamwe bakunda kubaza ngo byakozwe nande. Aya ni amayeri kubaza ikibazo nk'iki, nibyo koko ushobora kuba ufite bonne foi utazi uwabikoze. Ariko twe muri RBB no mu miryango iyigize twese ikintu dukomeraho ni ukuvuga tuti iyo genocide kwica abo bahutu ntabwo byakozwe n'abanyarwanda bo mu bwoko bw'abatutsi bose cyangwa gusa. FPR yari igizwe n'abahutu n'abatutsi. Abatutsi bo mu Rwanda batari muri FPR niyo baba barayifanaga, ariko ntabwo bigeze babwira FPR ngo nimwica abahutu mubarangize. Hari n'abagiye gutanga ubuhamya bavuga bati koko abahutu barishwe kandi ntacyo bazira. Ibi rero byumvikane neza ko cya kibazo uriya muvandimwe yabajije ninde wakoze iyo genocide ni FPR Inkotanyi nk'ishyaka n'igisirikare cyayo n'abakada. Abakada burya ntimukibeshye, ntabwo bari abasivili. Abakada bari barakoze ku bari barize icyo bitaga ku kwiga nyine kurasa, kandi babaga bafite intwaro. Abakada bararwanye bisha abaturage cyane cyane, niyo nshingano bari bafite ya mbere. Ariko ntabwo nanone navuga ngo ni abakada bose cyangwa ni abasirikari bose ba FPR, ntabwo bose bakoze genocide. Hari ababaga baratojwe, barateguwe, barahawe ubushobozi n'ibikorwa n'ibikoresho byo kugira ngo batsembe abahutu. Ibi ngibi ubisanga cyane mu buhamya bagiye butangwa n'abasirikari ba FPR Inkotanyi. Nafata ubuhamya bwa wa Inspector General w'igipolisi cy'u Rwanda icyo gihe, Bwana Furuma. Major Furuma yarabisobanuye, avuga n'ukuntu ndetse babakoreshaga amanama. Kagame yaratanze amategeko ati nimugende mupunguze bariya bashenzi, abahutu mubapunguze umubare, mubice bishobotse bose, ariko objectif ni ukugenda upunguza. Major Furuma yabivuze muri 2020 ndakeka kandi yari abifitiye igihamya koko yari abishoboye. Ni ukuvuga rero ko ibi byose turabivuga atari ukugira ngo twibasire ubwoko runaka, oya. Na FPR ntabwo tuyibasira yose, ariko kubera ko ari organization yari ifite hierarchy, kubera ko ari umuryango wari ushingiye ku bwicanyi kandi warahawe amategeko yo kwica, bigomba kwibarwaho nk'umuryango wa FPR nk'igisirikare cya FPR. Byabaye mu Rwanda biba no muri Congo, kuko twe tuvuga iyo genocide tuvuga yabaye mu Rwanda kuva muri 1990, niyaje gukurikiraho ikabera muri Congo yemejwe na raporo mapping. Ntabwo migarukaho cyane kuko raporo mapping twese turayizi. Noneho rero ese ni kuki tuvuga ko ari genocide? Ni uko nyine twakoze ubushakashatsi muri RBB, harimo abahanga mu bintu byinshi, hari abize amategeko, hari abize sociology, hari abize cartography, badufashije no kumenya ahantu ubwo bwicanyi bwagiye bubera umunsi ku wundi, umusozi ku wundi. Hari abize bya demografi kandi babikozemo igihe kirekire, bazi amateka y'u Rwanda, bazi ukuntu abaturage babarwaga. Abo bose rero nibo badufashije kugira ngo tugire ifoto, ishusho nyayo kandi yuzuye y'ubwicanyi. Ahangaha ndagira ngo nshimire abanyarwanda bose, baba bari muri RBB cyangwa batayirimo, ariko barumvise neza umushinga wacu. Abantu bose baduhaye ubuhamya bwanditse cyangwa bw'amagambo, ariko twafatiye amashusho kuri za YouTube, noneho ubuhamya bwabo turanabwandukura. Hari ibyo twatangiye kwandukura, ubu turi mu nzira yo kugira ngo tuzabirangize, tubigeze ku banyarwanda bose, tubigeze ku mahanga.
kuko iyo uganiriye n'abafaransa cyangwa ababiligi bagerageza gukurikira babeshywe kenshi barakubaza bati ariko se ibyo muvuga byose byabaye ryari. Ubu rero twatangiye kujya tubaha ubuhamya nka cya kiganiro nababwiye mugomba kumenya ko kiri mu Gifaransa cyarahinduwe kiranditse hari abari kugikoraho bagishyira mu Cyongereza kizajya no mu Kirusi mu bihe bidatinze no mu Bushinwa kizagerayo biriya bihugu byose biri muri Conseil de Sécurité, Security Council bazaba bafite iyo raporo mapping yacu ya RBB noneho bibaza ubwabo batekereza batese ni kuki tugomba guhakana jenoside yakorewe abahutu ko ari abantu nkatwe ko bishwe ku buryo bugaragara za raporo ko zihari raporo Garisoni nitwe twayitumije irakorwa ni kuki tugomba gukomeza kuyiniga. Raporo ya TPIR yararangiye ivuga ko FPR yakoze jenoside muri 1994 honyine ni kuki Conseil de Sécurité cyangwa runi ubwayo muri rusange igomba gukomeza kubika no guhisha imirambo y'ababyeyi bacu n'abavandimwe bacu kuko twe niko tubifata. FPR yishe abacu ariko noneho twashaka kubaha icyubahiro l'ONU iti oya iyo mirambo na raporo zivuga urupfu izo mpfu z'abanyu tuzifungiranye muri tiroire hano i New York turabyanze tugomba kubiharanira twese mu minsi itaha rero tuzasaba ubufasha kugira ngo mudufashe kwandukura izo raporo kuzihindura mu ndimi nyinshi kugira ngo bimenyekane ariko noneho reka tugere ku ngingo ya kabiri yandi nayo navuze mu bandimwe nkerabigwi niba hari ikibazo ufite wambaza nkagusubiza ariko ngakomeza ingana kuri point ya kabiri yafite ikibazo kuko aho ngaho wavuze amaraporo ariko natwe ubwacu turi abagabo bo guhamya ibyabayeho kuko sinzi niba hari umuryango w'umunyarwanda utarapfushije umuntu yemvuka mu Ruhengeri muri 1997 ndumva byari tariki 6 ugeze 7 z'ukwa gatatu baraje bari bayobowe na Nzaramba Colonel Nzaramba kandi wari uyoboye akarere k'imirwano icyo gihe ni Kayumba Nyamwasa. Iyo bavuga ngo abayikoze ni bande sabo ngabo se mu Ruhengeri barabishe abo babyara banjye bari abantu umwe babiri barangije université umwe akora muri Seise ari abantu basanze mu rugo iwabo none se babasanze mu mirwano icyo gihe kubera ko biba basabye bo circonstance ntabwo ndi buzinjiremo ariko aba bategekaga akarere k'imirwano ubu bwabo barabyibuka Nzaramba aho ararabizi nayo mbasinzi niba yari ahari hari n'undi waje guhuma muri gereza ya Kigali wari umukoloneli w'umuhutu izina rye ndaryibagiwe byabaye ngombwa ko bajya kwiexcuse imbere y'abaturage kubera amarurerwa babe bakoze muri 1997 mu Ruhengeri muri sekiteri ya Kabaya muri komine ya Kigombe batsembye abantu barabamara za Kinigi sinakubwira Nyakinama Nyamutera Mukingo na Nkuri ni ibintu bizwi none ikindi ngo nawe ubabaye ni ubandi urugi ni twebwe tubivuga kuko twabayeho mbona bavuga ngo abana batoya ngo mwebwe ngo mukumve bari abasaza kuko abana bo nta bimenyetso bafite ntabwo bafite ababo babuze ariko twebwe turabafite hari abacu bagiye aho kuri Stade Amahoro ntabwo bagarutse bagiye hehe se ubwo rero wavuze amaraporo ariko ndagira ngo uwo muntu mubwire ko ntabwo twebwe tugenda ku maraporo gusa amaraporo ni ngombwa aba yarakozwe n'abashakashatsi bakomeye ariko natwe ubwacu turi de témoins vivants turacyariho baragerageza kutwica ariko numva batazatumara kandi nk'uko abavandimwe bacu baba batutsi batatse bakavuga ngo niba ubwabo babishimangiye barabivuga barataka
natwe ubwacu tubafasha kubyemeza kuko twabibonye. Kuki se twebwe tudafite uburenganzira bwo gutaka no kwemeza ibyatubayeho? Icyo ni kimwe, ariko ndumva iyo meritre wayisobanuye neza, ariko baratubaza ngo ese njye navuze Kayumba Nyamwasa n'uyu mukoloneli Nzaramba hari Kanyarengwe n'ubwapfuye yari kubatemwa, ariko yari ahari icyo gihe yari muri hoteli Mwabura mu Ruhengeri nitemo viva kari trasa tukari raporo zivuga. Hanyuma baratubaza ngo yateguwe nande, itegurwa he, yateguriwe hehe, yateguwe nande na FPR, itegurirwa hehe? Nkeka ko baje mu Rwanda bazi ikibazanye, baje batu ejo nerekanaga ka video muza Rwigema bamwambika amapeti mu Bugande, none se yaje gutera u Rwanda Kagame ko yari majoro, yaje afite umugambi ubwo yateguriye Bugande. Ariko ntabwo nshaka kuba influencer ndagira ngo yateguriwe nande, itegurirwa hehe, yemejwe nande? Utwo tuntu natwo mutuvuga hanyuma dukomeze. Icyo kibazo rero ni ikibazo njyewe ndakunda gusubiza, kuko mu mategeko mpuzamahanga muri iyi convention nabasomeye ingingo ku yindi article ya mbere ya kabiri n'iya gatatu, gutegura iryo jambo ni ijambo ry'ikinyarwanda. Muri convention baravuga bati umuntu ufite intention yo kurimbura igice cyangwa benshi cyangwa se bose muri groupe runaka, nta na hamwe nabonye uretse mu mategeko amwe n'amwe mu Bufaransa bakoresha ijambo planification. Ariko njye nigeze kuganira n'umuavoka witwa ko ari specialiste, ndamubaza nti planifier c'est quoi? Planifier un génocide, kugira ngo bemere ko planifier génocide ni nka biriya bavuga bati twasaza impapuro, bavuga bati génocide zizatangira kuri uyu munsi, izakorwa n'aba, dore uko bizakorwa n'ibindi. Ibyo ntabwo byigeze bigaragara. Kandi rero nkeka ko nanone nabyo muri TPR cyabateye ingorane ni uko bari bafite obsession yo kuvuga ngo byateguwe nande. Genocide si ngombwa ko wandika ngo yateguwe na kanaka, erekana gusa ko abantu bishe bariya bari bafite umugambi wo kubamara, kubagabanya cyangwa kubica bose, nk'uko muri FPR hari hariya gahunda ya punguza fyagia. Muri raporo ya Major Furuma arabivuga neza ukuntu Kagame yabahaye amategeko yo kugabanya umubare w'abahutu, n'abandi benshi barabivuga bati twajyaga mu ntambara ariko mu by'ukuri tutagiye guhagarika genocide y'abatutsi, tugiye kwica abahutu. Iyo ngiyo ni intention. Hari n'ibindi rero bigaragaza intention burya no mu byaha bisanzwe, ubwicanyi busanzwe n'ibindi byaha, ni mu bintu byose mpana byaha, kugira ngo werekane ubushake nk'uko muri droit pénal bavuga préméditation. Ntabwo ari ngombwa kuba ufite impapuro yaho byanditse, ahubwo werekana impamvu za element zigaragaza ko ibyo bintu byakozwe harimo ubushake bwo kurimbura abantu koko cyangwa kubica kubera icyo bari cyo, kubatsemba bose cyangwa kugabanya. Tuvuge, reka mbahe urugero. Niba hari radiyo iyobowe n'ubutegetsi cyangwa ikorana n'ubutegetsi ihera ku wa mbere ivuga iti nimujye hariya hanaha, abantu bo mu bwoko runaka baracyahari ntiturabamara, mugende mubice, bwacyo bati hasigaye bariya, ubwo se wazajya kuvuga ko nta intention yari ihari? Kandi radiyo ya leta cyangwa radiyo ikorana n'iya leta yirirwa ihamagaza abantu ngo bajya kwicana? Hari aho abantu bamwe na bamwe bakabya nk'ibyerekeye genocide yakorewe abatutsi, umuntu wahakana ko ibyo byabaye yaba afite ikindi ashaka kugeraho. Ibyo byarabaye, amaradiyo yahamazaga
interahamwe kujya kwica abantu hirya no hino. FPR nayo yari ifite za kode yakoreshaga kuri radio Muhabura, ariko cyane cyane iyo nta nubwo yakoreshaga kwibwira rubanda, kuko ntabwo yakontroraga rubanda. FPR iyo yari ifite igisirikare. Kagame yababwiye ati mwebwe muri killing machine, mugomba kwica. Bagatanga instruction bati ejo muzajya kwica muri stade ya Byumba, bakabapakira mu modoka bakabajyana, bakajya kubwira abaturage bati muhurire hariya tugiye kubagaburira, turabaha ibishyimbo, turabaha ibijumba. Abaturage bakaza bishwe n'inzara bati turaje, tuje mu nama mudusobanurire amatwara mashya ya FPR Inkotanyi twinjiremo. Bamara kubakwira kubateranya muri stade cyangwa mu gishanga cyangwa ahantu byarabaye henshi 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 cyane, bakabica. Ubwo se ninde wajya guhakana ko bari bafite intention yo kubamara cyangwa kwica igice gihagije, cyane cyane ko théoriquement no muri za instructions zari zaratanzwe bari bafite amategeko yo kugabanya umubare w'abahutu, n'ibintu byari byanditse byanditse, ntawe ushobora kubihakana. Nabunganira iruriya rugero rw'ikibeho ni urugero rufatika ruri viva. Bo bapretenda ko ngo hari harimo ngo abantu ngo bafite intwaro, bafite imbunda, niki mu gihugu cyawe uyobora ufite abasirikare, ufite abaministre, ntabwo bawe bakira abarobert bawe barabaye igihugu bari leta, abaturage bawe bateramo arme rule. Urumva intention ufite ni ukugira ngo atujye n'umwe urokoka, kuko iyo uyobora igihugu ufite demezire zo kuba waburizamo icyo gikorwa. Ntabwo le manifestation cyangwa ubugizi bwa nabi bakoresha les armes rule. Uko bakoze munyandinda muri kiriya kiganiro mwakoze mwashize kuri chaîne yanyu, uko bakoze bakikiza imisozi ngo ya Mukarange, niko babikoze ikibeho. Ikibeho babikora, ikibeho babikora hari abasirikari ba minwa, s'il vous plaît, barababwira bati tugiye kwica aba bantu, kubasohora ku ngufu, nimugira icyo mukora namwe turabarasa. Ibyo bintu byanditse mu mfite ibitabo byaba ba Australia hano inyuma yanjye. Babishe mamaze kubwira ONU bati nimugira icyo mukora mu kutubuza ibyo dukora, turabarasa namwe. Urumva, bafata za mitrailleuse na za kano bajya autour bararasa ijoro ryose, barasa abaturage bavuga ngo abahutu ngo ni interahamwe, ngo reka tubamare kugira ngo batazagaruka mu gihugu hagati akaza kwica abatutsi. Nyuma yaho wajya kuvuga ngo wabikoze utabizi, nta n'umwe ushobora kwemera ko kibeho. FPR yishe abaturage bari bimukiye hariya bagiye bahahungiye, kandi bwari uburenganzira bwabo, nk'uko abandi bagiye muri Congo, abandi nabo bakoze déplacement mu gihugu rwagati, nk'uko igihe abatutsi bicwaga nabo hari aho bahungiye, bahungiye kuri za kiliziya malheureusement, umwe barahapfira, abafaransa bajyanye abatutsi hariya i Nyarushishi bakiza benshi 11,000, none n'abafaransa bari kubishyuza ngo ntimwagomba gukiza aba batutsi b'icyangugu, ngo ahubwo ngo abasirikare banyu barabavyoye. Urumva ayo macenga ya Kinyarwanda nizere ko atari yo abantu b'Abanyarwanda bibonamo ngo tuzi ubwenge, kubera ko tuzi kubeshya, ntabwo tugomba kubizemera. Intention ni ikintu ntiwagifata mu kiganza ngo intention, ariko ureba ukuntu ibintu byagenze, ukareba ukuntu byagerageje guhishwa, ufata abaturage bo muri Byumba ukabica, warangiza ukabashyira mu mifuko ukabajyana mu makamyo ukajya kubatwikira mu Kagera. Iyo ni detail igaragaza ko wakoze ubwo bwicanyi ubizi, warabuteguye, kandi bwakozwe n'ingabo uyobora. Ntabwo na hamwe bavuga ngo bigomba kuba byarabaye iki gihe, ngo hari n'abajya bavuga ngo genocide ngo igomba kuba yakozwe na leta. Never, no, nta na hamwe biri. Ubwicanyi bwose bukorerwa groupe kuriya no muri convention burayivuga, ntabwo ari leta igomba kuba yabukoze. Ariko na leta bwana ambasaderi, ikibeho yari leta muri 95 leta ariko hanyuma 97 mu Ruhengeri Gisenyi nabwo leta ariho, ni leta y'u Rwanda ikoresha ibyo za APR zisha abaturage.
Oya ndasobanura ibyerekeye l'intention. Yaba organisation étatique yakoze ubwo bwicanyi cyangwa organisation rebelle nka FPR cyangwa abaturage n'abaturage bavumbutse umunsi umwe ukasanga bari hamwe bakajya kwica abandi ni utamenya uwayoboraga ukazayimenya nyuma ariko bahuriye kuri icyo kintu cyo kwica groupe runaka kwitsemba burundu cyangwa kwica igice gihagije nk'abatwa tuvuge abatwa abatwa burya bakorewe genocide ikomeye cyane kubera ko abatwa ubwabo nta nubwo bari benshi abatwa bari bake mu gihugu cyacu n'ubu kandi baracyari bake abatwa barashize barabishe hirya no hino muri prefecture hose nta na hamwe batisha abatwa bavuga ngo bamwe bararega ngo abatwa bakoranye na runari bica abarideri b'abaparimehutu abandi bati nibwo mwakoranye na Byarimana cyangwa na Kayibanda ni mupfe kuko ni mu mwatu abatwa bakorewe genocide nayo turi gutegura raporo yabyo uretse ko byatugoye kubera iki kubera ko kugeza ubu hari abatwa dukorana koko babikurikiye ariko abenshi baravuga bati twebwe ntabwo dushaka kujya mu bya politiki nyamara hari abatwa benshi bifuza gutanga ubuhamya ku byababayeho hari na za raporo Fonse twagira mu ngo yari afite raporo zo kuntu abatwa bishwe muri Gitarama Seti Sendashonga nawe yari abifite muri ziriya komine zari zituyemo n'abatwa benshi ni ibintu byigaragazaga FPR yishe abatwa benshi ariko na mbere abatwa barishwe ndashaka kuvuga igihe guverinoma y'u Rwanda yari itaratsindwa interahamwe zagiye ahantu zijya kwica abatwa ni ibintu bizwi donc ahangaha nta wavuga ngo arasubira muri ka zose ariko icyangombwa ni ukwerekana ko genocide bivuga iki ok icya mbere kwica igice kimwe cyangwa bose ku bantu bahuriye ku idini abantu bahuriye ku bwenegihugu abantu bahuriye ku bwoko cyangwa bahuriye ku bahuje uruhu ibara ry'uruhu hari abasigaye bavuga bati hari na politicide muri Amerika ngo hari abatangiye kubivuga nabyo wenda bizagera bifate ushobora no kuzana n'indi genocide ariko yose aba ari genocide abazongeraho kategori zindi convention zizahinduka ariko kugeza ubu ni kuri yazimeze noneho rero ndagira ngo tuvuge no ku byerekeye ingingo ya kabiri iriya ngingo ya kabiri nayo kugira ngo tuyijyeho ndagira ngo mpitishe ubuhamya bw'umuntu bisobanukiwemo kandi wihagarariye ku bikorwa avuga muri video ngiye kubatambukirizaho umugabo witwa Emery Nshimiyimana akomoka muri Rubavu ndashaka kuvuga komine Rubavu ya kera ariko ubu Gisenyi yabaye Rubavu Emery Nshimiyimana yabaye mu Rwanda nyuma ya Jenoside yabonye byinshi Emery Nshimiyimana nawe yari afite amateka atuma abasha kubona ibyo abahutu bakorewe n'abatutsi bakorewe kubera ko bakomokamo bose warabivuga kandi akavuga ko bizamufashije kubona ibyabaye ku mpande zombi Emery Nshimiyimana akaba yari ahagaze ku bwicanyi bwinshi bwabereye za Mahoko n'ahandi muri Gisenyi reka rero ibyerekeye guhungeta no guhohotera abaturage bahuriye ku kintu kimwe ari cyo cy'ubwoko mu Rwanda hariya mu bugoyi burya za Rubavu yego habaga n'abatutsi ariko ibyo Emera avuga yabonye icyo gihe byakorerwaga abaturage b'abahutu ariko ntibyavuza ko hashobora kuba hari n'abatutsi babiguyemo nyamara objectif yari yo gukenesha yari yo ku gutuma abaturage bamererwa nabi reka dushyiraho iyo video twagerageje gufata ijwi yatwoherereje twongeraho n'ifoto ye kugira ngo abantu bamenye neza uvuga uwo ari we Emery Nshimiyimana akaba ari umunyamabanga mukuru wa ibuka bose rengera bose reka rero noneho tumukurikire niba leo abinyemereye reka duhitishe umuvandimwe wacu Emery
Shimira Imana. Nshuti bavandimwe, ndagira ngo mbibwire nge nitwa Emery Nshimiyimana, nkaba nkomoka mu cyahoze ari Prefetura ya Gisenyi hariya mu Bugoyi. Nge rero iwacu ni muri Komine Rubavu, nkaba ngira ngo mbasangize ubuhamya bwanjye ku bijyanye n'ubwicanyi bwakozwe na FPR Inkotanyi bubukorera cyane cyane abantu batuye muri kariya gace. Ariko ubuhamya ngiye kubaha uyu munsi ni ubuhamya bugaragara mu cyemezo cyafashwe n'abubatsi b'iteme rihuza Abanyarwanda RBB mu magambo ahinnye. Ubwo bwicanyi rero RBB ikaba yarabwise ko ari Jenoside yakorewe Abahutu. Nibyo koko ni Jenoside yakorewe Abahutu, kuko urebye ibiranga byose, ibimenyetso cyangwa ibyaha biranga Jenoside, ibyo byose birujujwe dukurikije ubushakashatsi twakoze, maze tugasanga koko ubwicanyi FPR yakorewe Abahutu ntabwo ari ubwicanyi bwakozwe gusa babarasa amasasu, ntabwo ari ubwicanyi gusa bwakozwe babakubita udufuni cyangwa babazirika utukandoyi cyangwa se babaha uburozi busanzwe muzi bwitwa ku kabyiniriro cyangwa akazina ka Dan Munyuza. Ubwo bwicanyi rero bugeze iwacu mu Bugoyi bufite inkomoko nyinshi, kuko mu mwaka w'1996 ubwo FPR Inkotanyi n'abambari bayo bafashe icyemezo nk'uko Perezida Paul Kagame abyivugira ati, twaragiye muri Congo dusenya inkambi z'impunzi, abo turasa turabarasa, abo ducyura turabacyura. Ni gutyo rero mu kwezi kukwakira na none 1996 impunzi zarashweho urufaya rw'amasasu n'amabombe inyinshi zikwira imishashwaro mu makambi ya Congo no mu mashyamba ya Congo, izindi bazijyana bunyago bazicyura ku ngufu. Ubwo zaje rero mu kwezi kwa cumi, mu kwa cumi na kumwe no mu kwa cumi n'abiri kwa 1996 n'izindi nyinshi zarakomeje mu mashyamba, ndetse izindi ziragenda zirarongutana. Izatashye mu Rwanda rero umwaka wakurikiyeho 1997 ntabwo wabahiriye, ndetse n'abari barasigaye mu Rwanda. Ni muri urwo rwego muri 1997 mu bijyanye n'ibyo nari maze kuvuga bya Jenoside yakorewe Abahutu RBB yemeje, hari ubundi buryo butandukanye n'ubwo bwo kwicisha abantu amasasu, akandoyi cyangwa agafuni cyangwa se uburozi, ni ukuvuga gukenesha umuturage ukamugeza harya abanya kujya adashobora kugira icyo abona cyo kurya, kuko wamwatse amasambu ye, kuko wamuranduriye imyaka cyangwa se waranduye burundu icyari gitunze umuryango we. Muri urwo rwego hariya mu Bugoyi, Ubugoyi ndagira ngo nibutse abantu ko bwari bugizwe na komine y'umujyi, ariyo komine ya Rubavu, ukagirwa na komine ya Rwerere, komine ya Mutura, komine ya Kanama ndetse na komine ya Nyamyumba. Aho hose rero barahageze ku mategeko y'uwayoboraga Demayi ariwe Kayumba Nyamwasa, bigeze kuvuga ko hari ahantu ngo bafagiye igihumeka cyose bakice, maze nibiba ngombwa bazahatere itabi. Iwacu koko niko byagenze, abarokotse n'imbarwa, niyo mpamvu ari ngombwa ko tubasangiza ubuhamya kugira ngo abazadukomokaho ndetse n'abanyarwanda muri rusange bazumve ubuhamya, maze bazabe abahamya bo kubivuga. Niyo mpamvu tugomba kubivuga. Ubwo rero habayeho muri uwo mwaka 1997 nibwo hatangiye ibyiswe intambara y'abacengezi. Ariko intambara y'abacengezi akenshi habaga ibyo bita nakwita mu rurimi rw'igifaransa za assimilation, bakagenda bagatega amamodoka cyangwa se amatagisi azamutse bakayatwika, bityo bakabyitirira ibikorwa ngo by'abacengezi, ariko babaga bafite objectif cyangwa se icyo bagamije kugira ngo babashe kwica abaturage. Nguko uko byagendaga. Ubwo rero kwaka abaturage ibyabo, kubakenesha bigambiriwe, yarakozwe no mu Bugoyi. Nuko rero ku itariki ya gatandatu z'ukwezi kwa karindwi kwa Nyakanga nyine
muri 1977. Nyuma yaho gato niho habaye iyo assimilation, bavuga ko abacengezi bateye batera ibisasu hirya no hino mu mujyi wa Gisenyi, ku isoko, ku kibuga cy'indege, ndetse no kuri hafi ya Stade Umuganda. Hanyuma nyuma yaho rero ku matariki ya 8, ya 9, ya 10 kugeza mu mpera z'uko kwezi kwa karindwi, ndetse tugenda tushira ukwezi kwa 8, habaye ibintu by'agahomamunwa, ubwicanyi ndengakamere, ibyo nakwita mu rurimi rw'Igifaransa carnage. Hanyuma rero FPR Inkotanyi yaje gutumiza abaturage bo mu mujyi wa Gisenyi, ibategeka yuko baza bafite imipanga. Abaturage bibaza ikibaye kirabayobera, baza guhurira muri Stade Umuganda. Watumije inama rero yari uwayuruyoboye ingabo muri ako karere, akaba ari wayoboraga batayo nimero 21, akaba ari we Lieutenant Colonel Murokori. Akaba yari yungirijwe na ba Major Gashayija, ariko wayoboraga prefetura ya Gisenyi wari umaze gusimbura prefe wari umusivile, akaba yari Muhirwa Jean Baptiste, akaba yari mu kapiteni. Kuva ngo bamushyizeho kugira ngo barangize igikorwa cyo kugira ngo bice koko abaturage batabababariye, kuko Kayumba Nyamwasa wari uyoboye demai mu gihugu hose yari yabahaye ngo uburenganzira bwo kuvuga ngo igihumeka cyose bakirase ngo bafagiye ngo ntihagire na kamwe basiga ngo nibiba ngombwa ngo hariya bazatera ipa itabi. Ibyo mwarabyumvise, sibwo bwa mbere nabivuga. Ubwo rero abantu bitabiriye iyo nama, bagezemo umukuru w'ingabo afata ijambo abwira yuko ngo bagiye gutema intoki, kuko ngo abacengezi bazihishamo. Baragiye rero batugabamwo ibice bibiri turagenda, bamwe baca kuri Stade Umuganda bazamuka, baca muri segiteri ya Byahi yarigize umujyi wa Gisenyi, baca yarigize komine ya Rubavu, nako noneho bakazazamuka bakazagira ku isoko rya Buhuru, bakazazamuka bakakomeza bakagira iyo bajya bagana muri komine ya Rwerere aho bita muri Cyanza rwe ubu ngubu. Abandi babacisha mu mujyi wa Gisenyi, baragenda banyura inyuma ya mangazini aho bita ku Kabahindi, bakazamuka bagera kuri abattoire yo mu Gisa, bamanukira aho ngaho abazi ku Gisenyi baza uburyo habaga intoki nziza cyane zishishe. Ubwo rero abo ngabo bagombaga kugenda bakazahurira iyo ngiyo hagati batema intoki. Urutoki rw'umugoyi kurutema mpora ntangira ingero ari nko kwica inka z'umututsi. Muzi ko umututsi utunze aba afite inka, afite ubushyo, agakama, agakuramo amata, akagira ate, bigatunga urugo, akanagurisha, akaba ari umuntu w'umworozi uzwi. Gutema urutoki rw'umugoyi rero ni nko kumwica kabiri, kuko umukuye kuki yakuragaho ubushobozi bwatumaga atunga urugo rwe, bwatumaga yohereza umwana ku ishuri, bwatumaga abaho. Abagoyi ni muri cya gihe rero mwumvaga ko abenshi batangiye kurwara amavunja, abana barwaye bwaki, abana batagira na mba. Hari iwacu hitwa buriya muri kariya karere ko mu majyaruguru, cyane cyane ubwo Burera cyane, amajyaruguru yose muri rusange niyo bitaga ngo ni grenier doublé, nkuko bavuga ngo Ukraine ni grenier doublé y'Uburusiya cyangwa URSS. Niwacu rero mu Bugoyi, ni mu karere bahitaga mu biryo twarizaga, nta bwaki yabaga, nta bintu byo kwifuza twagiraga. Ariko ugasanga umwana wo mu Bugoyi yararwaye bwaki, umwana wahariya atagishobora kujya ku ishuri, byaragahinda gakomeye. Ubwo intoki turazitema rero, turazitema sinakubwira, ariko ikigaragara ni uko ubwo baduhamagaraga mu nama, nagira ngo mwibutse ko harimo abaturage bo muri komine Rwerere na za Mutura ndetse na za Kanama, abenshi baba barahungiye mu mujyi wa Gisenyi kubera yuko bari baragendaga bakora iyo ratisaje yo kuvuga ngo mufagiye, noneho abantu babonye bagiye gushira, abenshi bahungira mu mijyi baza gushaka utuzu two gukodesha kugira ngo baramire ubuzima bwabo. Abandi rero ngo babishoboye bashoboye gusura muri Kongo bahunze, barongera aba impunzi bwa kabiri. Ariko guhungira ni nko guhungira ubwayi mu kigunda, kuko guhungira ahantu hari intambara
murumva nabo uko bahapfiriye bakahashirira. Nguko rero uko byagenze, ubwo rero dutangira gutema intoki. Icyo gihe muri stade nsubiye inyuma gato, hari ababajije ibibazo ati se ubu twebwe tukomoka muri biriya bice bya Rwerere byazacyanzarwe n'ahandi, none tukaba twarahungiye mu mujyi kandi abatwica tukaba tubazi. Nyakubahwa mukuru w'ingabo, murumva koko ibyo tugiyemo ari abacengezi cyangwa hari ibindi bintu? Abo bantu bahise bavuga ngo babafate babajyana tureba, ntabwo bongeye kugaruka kuko bari babajije ikibazo icyo nakwita ngo ni kesho kifashe. Ubwo rero abo bantu bahise baburirwa irengero. Ubwo rero kubwo igitutu n'igitugu cya gisirikare twagiye gutema, njye nca mu bice, mu gice cyagiye kinyura kuri stade Umuganda kigakomeza kikajya muri sekiteri ya Byahi, kigakomeza ku isoko rya Buhuru, kikagenda kikazahinguka muri Cyanzarwe ariyo Rwerere. Twageze iyo ngiyo rero dusanga mu mazu harimo abantu mu by'ukuri bapfuye, iminuko n'ibindi. Usanga ari igikorwa cyari cyo kugira ngo bahishe ibyo bikorwa bibi by'ubwicanyi bari bamaze gukora. Intoki turazitutira, turazitema. Ubwo abaturutse mu gisanuko natwe abazamukiye mu gihugu nuko. Noneho bigeze tugeze ku gasozi kitwa Cyanzarwe, baza kuvuga ngo babonye abacengezi mu by'ukuri, noneho barasa hejuru abantu bakwira imishwaro. Ariko icyari kigamijwe kwari kugira ngo hari ngo batumize bishemo urufaya rw'amasasu. Nagira ngo mbabwire ibyo nabonye, uretse gutema izo ntoki, hari n'umusirikare wavugaga ati ni zari zitangiye kwana, muzitutire zose muzikureho. Intoki twarazitemye by'ukuri, imyaka irimo yose turayirandura. Hanyuma niboneye bamwe mu bantu bitwaraga ibyo bavugaga mu Karwigara avuga muri iki gihe ngo w'interahamwe z'ubundi bwoko, bari bafite amajerekani ya za esansi bagenda bagera ku mazu basukaho barasa batwika. Nabonye aho batwika amazu birya numva bavuga ngo muri za 59 ngo batwikira abantu amazu. Nge iwacu mu Bugoyi narabibonye aho batwika amazu barabatwika. Noneho ubwo rero uko kurasa hejuru bashaka kuturasa twese ngo batumare, twakwiye imishwaro buri muntu akiza amagara ye. Nge wari wagiye mubazi muri kariya karere nena nakomereje muri bira bice bya byo mu Byahi, ubwo ntitwa tubaye tugihuye n'abari bari bagiye mu Gisa. Nge narirutse nabo twari kumwe duhinguka muri sekiteri ya Muhira harya imbere, turebana na serire ya Cyeya, nayo nzabaha ubuhamya bwayo. Serire ya Cyeya yo muri sekiteri ya Muhira irebana n'aya mabutiki abazi ku Nyundo, aho wajyaga kuri Eveshe hejuru kuri diyoseze ya Nyundo. Naho nahingukiye ndimo nkiza amagara yanjye kubitana n'abandi benshi, nabo mu Gisa nabo barirukanka, ariko intoki twe twazitemye, ndetse na nyuma yaho byaje gukomeza kuzitema. Ariko icyari kigambiriye kwari kugira ngo bahishe ubwo bwicanyi bw'abantu biciye mu mazu bari baratangiye kunuka n'ibyo n'ibindi. Nuko rero hanyuma tuza nyine kurangiza icyo gikorwa kuri ubwo buryo, abantu bose babara babishe babamase. Nuko rero turagenda turataha tujya kubara inkuru ku bari basigaye mu rugo, uburyo igikorwa cyagenze n'uburyo twari dupfuye tuhasize ubuzima. Ariko abantu bararashwe kubona abantu barimo baragwa, kuko bakoze icyo ni sesimirasyo, aho abantu bavugaga ngo abacengezi baraduteye, nyine abantu bakwira imishwaro barabarasagura ntiwareba. Kuva icyo gihe ntabwo umuturage wo muri komine izo zose nababwiza ubwo yiyongeye kuba umuntu muzima, yarapfuye, aricwa, arakeneshwa, bamwambura ibye. Muri ya gahunda rero atari iyo kwica gusa, hari n'iyo kwambura abantu ibintu byabo, kubakenesha, kubagira abanyakujya, nayo yagiye ikorwa muri ubwo buryo bwo kurandura imyaka, gutema intoki, kubica mu mutwe, kubica bagasigara ari banyakujya. Nguko uko byagenze. Ubwo muri uyu mwanya ubwo tudafite igihe kirekire, nzagira igihe cyo kugira ngo mbahe za details zitandukanye.
ariko icyo nababwira nyuma yaho muri uko kwezi kurangira kwa karindwi kwezi kwa munane kwabaye ukwezi kwa kuko bagiye bafata bayora abantu mu mujyi wa Gisenyi bayora abantu muri ayo masegitire yo mu byaro bayora abantu muri Mutura muri Rwerere abiwacu muri Rubavu babajyana muri Kasho ya Rubavu ndagira ngo mbabwire ko ku itariki ku matariki ashyira impera z'ukwezi kwa karindwi n'ukwezi kwa munani kugitangira muri Kasho ya komine ya Rubavu hapfiremwe abantu 95 bishwe na FPR inkotanyi n'abasirikare ba FPR inkotanyi bari barinze aho ngaho ku buryo byahise birangira nguko uko byagenze abandi nabo barapfa barapfa pe barapfa sinakubwira nuko rero niko n'abantu muri muri nkambi ya Mudende bagiye bapfa bakabitirira ngo n'abacengezi ariko byari ibintu biteguye abantu barapfuye barashira ubwo rero kambendekeho ubuhamya bwanjye bundi nzabubaha mu gihe kizaza buteguye kandi bunonosoye muri bwicanyi bwa mahuko bwicanyi bwo kuri pfunda no muri za serere ya keya ubwo mu bihe bizaza nzababagezaho ndagira ngo mbashimire kandi mbabwire yuko genocide yakorewe aho kigikomeza muri ubwo buryo bwose butandukanye murakoze mwari kumwe remera ishimye Imana shuti bavandimwe ndagira ngo nshimire mvandimwe remera ishimye Imana byimazeyo kuko ubuhamya tanze buragaragaza nyine ko uretse ko hariya bicaga banasenya umutungo w'abaturage ariko hari ahandi babahohotera gusa kugira ngo ubuzima bwabo bube bubi nyamara urugero Emery atanze ni urugero rwiza cyane ugaragaza koko ya ngingo twasomye mu kanya ya kabiri ni ya gatatu atente grave nicyo ubuhamya bwa Emery Nshimiyimana nicyo bwerekanye umuntu wese wumvise neza ukuntu yabivuze yitunze abisobanura FPR ikabafata iti nimuze tujye gukora akazi bagerayo bati nimuteme intoki bamara kuzitema bati namwe turabica urumva ko ni uburyo bwo kuza abo bagoyi kubaho nk'uko bari basanzwe babaho nk'abantu bikaba byarabagiye no mu mutwe bakaba barabateshejwe umutwe donc atteinte grave à l'intégrité physique ou mentale de membres du groupe ariko cyane soumission intentionnelle ubushake bwari buhari ko babikora kuko babikoze babigambiriye du groupe à des conditions d'existence devant entraîner sa destruction physique totale ou partielle et ubuhamya bwa Emery Nshimiyimana avuze ku byabaye aho yari atuye ibyo yabayemo ndetse ibyo yagize mu ruhare ariko ku ngufu bababwira bati mugende mujye gutema intoki muri izo ntoki harimo n'izabo njyewe hariya mu Bugoyi ni ahantu nzi cyane narahabaye izo sekiteri n'izo serire zose yavugaga ndazizi niho nize niho najyaga muri za promenade hariya yavuze hose ndahazi ni ahantu hari urutoki rwiza rwiza pe ni nk'uko mbese wabwira umuntu w'ikibungo kuko n'ikibungo byarahabaye nabo babafurishije gutema intoki abanyakibungo bari batunzwe n'ibitoki n'urwaga bengagamo ni nk'uko wajya kubwira abantu bo mu Bugarama bari bafite umuceri bari batunzwe n'umuceri bahingaga FPR yarahageze imirima y'umuceri yose yayisandaguza barangije amasambu yabo baba bayaha abasirikari ba FPR bari bagiye kwiyinstalayo n'abanyamurenge bari bahazanye kugira ngo abari bo bategeka abaturage muri iyo mirima abantu baho bari basanzwe bifashe neza bakize barabakenesha pe barabakenesha basigara barabaye abantu nyine bataye umutwe bari aho bategereje kwicwa kandi na nk'uko Emery bivuze mu Bugoyi no mu Bugarama ntabwo babasenyeye imirima gusa ntibabatwikiye imirima gusa ntibabatwikiye amazu gusa ahubwo bishe n'abaturage n'ahandi hose mu gihugu ahantu hose washaka kubaza muri Gitarama byarabaye abantu b'Igitarama bahora babisobanura icyangugu byarabaye nyine muri iyo miceri ibutare byarabaye
Donc, ibyo byose rero nibyo dushyira hamwe tukavuga tuti hari za indice nyinshi zigaragaza ko FPR inkotanyi yishe abahutu twatanze ingero nyinshi ariko uretse kubica ubwabyo iragenda ifata iyo groupe y'ubwoko bw'abahutu iyishyira muri condition zo kutabaho nk'uko yari isanzwe dufite ibindi bimenyetso bigaragaza cyane cyane iriya ngingo ya gatatu n'iya kane yo kugabanya ubwoko ukoresheje abana batari bakibyarwa cyangwa iki kwimura abana wenda ntibyabaye cyane kuko ariko hari bamwe ngo byarabaye byantangaza kuko ubundi abana b'abahutu kwimura babajyana se mu buhego babagira abatwasi babagira abatutsi se ndakeka ko FPR itabyemeye ariko niba yarabyemeye byarabaye nyine ntabwo tubigarukaho ndagira gusa ngo nshimire Emery Nshimiyimana uduhaye ubuhamya ku bwanjye ikiganiro cy'uyu munsi gishatse cyahagararaho muvandimwe nkerabigwi wemeye twahagararaho noneho ejo ndakeka Emery azakomereza asobanura n'ibindi byabaye muri Gisenyi kandi yavuze rero n'ubwicanyi bwabaye iyo yavuze ibyabereye mu makoro ibyabereye muri za grotte za Nyakinama na ruguru hose na Kinigi n'ahandi biriya ni ibintu bizwi twabiguye n'abasirikare bayoboye ziriya za operation bakatubwira bati shefu wacu yari kanaka dore ibyo yatubwiye gukora twarabikoze kandi atubwira ko ntabwo tugomba gukora nta mfungwa ashaka ko bose tubica gusa ibyo ngibyo wajya kubihakanira keretse uvuze uti abanyarwanda bo mu bwoko bw'abahutu si abantu nyamara muri RBB rero twarenze iyo niveau kuko nagira ngo nibutse ko RBB ari umuryango urimo imiryango ya société civile myinshi irimo amashyaka ya politique kandi no mu moko y'abanyarwanda harimo abahutu harimo abatutsi tukaba turi kureba n'ukuntu inshuti tuvugana bimutwa nawe yazamo cyatekereza ariko abahutu n'abatutsi nibo bari bagize RBB nuko ku cyemezo twagifatiye hamwe nkuko twemera jenoside yakorewe abatutsi ariko twemeje ko habaye na jenoside yakorewe abahutu hashobora kuba hari bamwe bafite ingingimira ariko ni akazi kabo ngabo bafite igihe cyo gutekereza abibwira ko nta jenoside yabaye tuzahura twebwe dukoresha ibiganiro tukumvikana akenshi iyo tutabihuje dukurikiza majorite tugatora ababaye majoritaire akaba ari byo bihita ni nacyo cyatumye bamwe bagenda abateremeraga demokarasi bavuga ngo nta matora ngo batora ni rubanda nyamwinshi nicyo cyatumye bamwe bagenda ariko ubu RBB bihagaze neza ikintu gikomeye RBB igize ni uko nyine irimo amoko yose y'abanyarwanda abahutu abatutsi n'abandi bose bavuka kuri ayo moko abiri ndetse tubyongeraho urakoze cyane uvandimwe rero nkerabigwi ndumva wenda twarekeraho ariko niba ufite ikibazo wambaza ndakabazo cyangwa se ku ndakunganira hanyuma nkubaza ikibazo nyuma ibyo byo gushyira abaturage muri kondisiyo zituma bapfa murabona ko mwagiye mu ishuri amashuri abashoboza kujya muri leta muhabwa umushahara ndumva muvuye mu ishuri mwabayeho muhembwa akaba ari byo bibatunga umuturage wo muri Gisenyi mu Ruhengeri hari abari bahinga ibirayi nicyo kintu niyo karamuye niyo diplome nicyo cyatungaga abana iyo rero ibirayi ubikuyeho cyangwa ukamuha uzajya bigurisha igihe atabigurishije ntabona amafaranga ntabwo ugomba gutangara ngo yaragwingiye ugasanga leta nyareti yagombye kureberera uwo muturage yari iri gutanga raporo ngo abaturage ngo baragwingiye nari 30% niba ari kangahe ku ijana sinzi ukuntu wayivuga ariko wareba porogaramu yabo ikigamije ugasanga ari ukugira ngo aba baturage bagwingire kuko mu Ruhengeri hari ikigo cyitwa Penape cyakoraga ubushakashatsi ku birayi ku buryo bahinze ibirayi bigera ku mafaranga abiri ku kiro
ndetse abaturage bakavuga ati mbo kubera ko turi bujye guhi kubikura biri budutwara igihe kinini ntabwo tujya kubikura niba wowe ufite imbaraga genda ufate ibyo ushaka nurangiza ugende urumva uburumbuke bwari muri icyo gihugu noneho ba bantu abo bantu rero uyu munsi ngo bakaba baragwingiye bakaba badafite epfo na ruguru bikaba biri muri iyi kondisiyo wavugaga ko bashyira abantu muri kondisiyo zituma bapfa bagashyira kuko niba adafite bya bindi byaha bimutunze nta yandi mashuri yize azapfa byanze bikunze wenda uzavuga ngo si wowe ariko kondisiyo nizo wamushyizemo kuko ari igihugu noneho rero bwana ambasaderi ndagira ngo twebwe ntabwo tuvugira ubwoko gusa kuko igihe hari abatutsi bicwaga uri mu ba mbere babyamaganye nanjye nakoraga muri Croix Rouge abanzi abo natabaye ntabwo bagira ingano abatutsi bicwaga uyu munsi rero turavuga ibifatika ko abahutu bakorewe jenoside noneho ariko abantu bari mu Rwanda bo baravuga ngo tubareke ngo bari kwiyubakira igihugu cyabo ngo babaye umwe ngo nta mutu nta mututsi ukibaho ngo avete ni nkaho twebwe turi kubavangura icyo kintu ukivugaho iki Mvuga ko ari ikinyoma, ni ikinyoma gikabije, gikabije kandi n'abana barabyumva bagaseka, kuvuga ngo nta moko akibaho. Hanyuma se bariya bose bakomeje gukurikiranwa bakoze Jenoside y'Abatutsi, ubu bwoko bw'Abatutsi ni ubwoko bushya cyangwa hari aho bwageze baravuga ngo bwararanye. Oya, no, tugomba kwebwe gukoresha ukuri kandi wibukije ko na mbere ariyo myitwarire yacu navuga ko RBB abenshi bayigize ni abantu bari bafite n'ubundi muco wo kutabera mu Banyarwanda kutagira uwo baheza kutagira uwo bavugira ngo bibagirwe undi kandi nta bihembo dukeneye tubikora atari tudakeneye ibihembo ntabwo ari nka biriya Kagame agenda akajya muri stade ngo twari ababohoje wabohoje nde wabohoje nde ko wabwiraga ahubwo abasirikare bawe ko batagomba kwita ku bantu bari kwicwa icyo gihe ko wohereje abantu muri Loni kugira ngo bajye kuvuga ko udashaka ko Loni itabara udashaka ko amahanga atabara ko nihagira uzamurasa ko abatutsi bari kwicwa nta nubwo ari bo bari kwicwa n'abanyarwanda muri rusange nibyo koko ariko rero wabujije amahanga gutabara kuvuga rero ngo nta moko ariho icyo ni ikinyoma rwose cya ni cya Semuhanuka yewe na Semuhanuka ntabwo yigeze amenya kubeshya nk'indirimbo nshya ya Paul Kagame ivuga ko nta moko ahari amoko arahari amoko ni chance Imana yahaye Abanyarwanda kuba ari Abahutu cyangwa Abatutsi cyangwa Abatwa cyangwa imvange ni chance twagize iyo chance rero imureke tubane nayo neza tuyifate ibi yacu umuntu yumve ashimishijwe ko ari umunyarwanda yego ariko ntihagire n'ubuza undi kumenya ubwoko bwe no kubuvuga kandi rero ni ikinyoma kuko iyo bari ukwabo baravuga bati turi abatutsi biriya bihutu biriya bihutu biriya bihutu kugeza naho umunyamakuru ukomeye kuri radio Rwanda na wa wundi niba ari Mariya niba ari nde umwe wavuze ngo gahutu nimbwa ngo bamaze imyaka 400 bahakwa ukabihorera umunyamakuru mukuru editeur mukuru kuri radio no kuri televiziyo y'u Rwanda ahubwo ukamuha grade kubera ko yagiye mu biganiro bivuga ko abahutu ari imbwa aho kugira ngo ahanwe nyuma yaho ukaza kutubeshya ngo nta moko abaho no. Amoko arahari kandi muri ayo moko yose harimo abantu barunda amoko muri iki gihe abo tureba ni abari ku butegetsi cyane cyane kuko utari ku butegetsi se yabuza abandi amahoro ate nta ngufu afite adafite decision mu birebana n'u Rwanda naho leta ya FPR iravangura amoko FPR ivangura amoko muri iyi minsi tuzabyerekana mu Kinyarwanda no mu Gifaransa twerekana ko mu Rwanda ubu noneho hateye ikintu twita racisme ethnique
racisme ethnique nk'ibyo byo kuvuga ngo ubwoko n'ubu nimbwa ngo bagomba kugumaho twabashyize bagaceceka iyo ni racisme. Ibyo ni nk'ibyo muri Afurika y'Epfo byari bimeze bavuga bati abirabura kuva saa kumi n'ebyiri za nimugoroba mugomba gutaha mu giturage, nta mwirabura dushobora kubona mu mujyi wa Johannesburg. Njye nagiyeyo ari uko bikimeze muri 1987 narabibonye ibyo. Wagera kuri aeroporo bakagucisha hariya kubera ko uri umwirabura abazungu bagaca hirya. Ibyo byambayeho kandi nitwa ni za ambasaderi mfite passport diplomatique, ariko banze kunca ahari hagenewe passport diplomatique barambwira uri umwirabura mbere yo kuba ambasaderi uri umwirabura ca hariya. Heureusement ko nari muri transit njya muri Lesotho Eswatini y'ubu ngubu, ariko nabonye racisme icyo ari cyo. Ntaho bitaniye na biriya by'iwacu byo kuvuga ngo mwebwe twarabishe twarabiciye, ariko nta burenganzira mufite bwo kwibuka abanyu, nta burenganzira mufite bwo kugana inkiko cyangwa ubutabera kugira ngo namwe mubaze icyatumye abanyu bicwa. Icyo kintu rero abanyarwanda bagihuriyeho hari benshi. Ngaruke kuri icyo kintu, iyo ngingo abanyarwanda bo mu moko yose bayihuriyeho. Umuntu wese bishwe cyangwa wiciwe na FPR Inkotanyi, yaba umuhutu yaba umututsi, iyo racisme ethnique igendera kuri FPR akaba ariho haba centre y'abicanyi. Karasira nicyo yazize. Karasira bamwirukanya ku kazi baramukenesha n'umutungo yari afite wose barawumwambura, udufaranga yari yaravanye muri muzika, mu bitabo yandikaga no mu bundi bushakashatsi no mu mashuri yatanga, baramwirukana muri universite aragenda arakena agera aho amera nk'umusazi kubera ko yavuze ko FPR yamwiciye ababyeyi. Icyo gihe yazize ko ngo yavuze ububi bwa FPR n'abandi benshi n'abandi benshi. Kizito Mihigo bamwishe kubera ko avuga ati n'abahutu bariciwe nimureke duhure tuganire turebe ukuntu twakunga abanyarwanda, bati urapfuye. Donc ibyo bavuga ngo ntabwo kubukibaho nta kino ni FPR Inkotanyi ntabwo tuzabyemera, ntituzemera gukururamo tugize Imana amoko akazimira. Koko umuntu watubwira ati mfite maji yatuma twibagirwa moko tukabana neza, ariko se ni na ngombwa? Kuki tutabana neza buri muntu mu bwoko bwe nk'uko mu bindi bihugu bigenda? Icyo kibazo rero mbajije rwose ndacyumva ni ikibazo gikomeye, kandi tugomba gukomeza kujya tuganiraho dusobanurira abanyarwanda bene wacu ari abari mu gihugu ari n'abari mu mahanga, kugira ngo turebe ko mu myaka izaza abakiri bato bashobora kuzemera kuganira bakabona umuti wabiriya bibazo. Abana barangije amashuri kimwe bagahabwa akazi mu buryo bureshya, abana bose bica ababyeyi bagenzi babo bataraho mu bwoko bwabo nabo bakabafata mu mugongo nk'uko natwe tubikora muri RBB mu kwezi kwa kane mu cyunamo cyakorewe gikorerwa inzirakarengane zakorewe jenoside y'Abatutsi. Twebwe muri RBB twifatanya n'abandi mu kwezi kwa cumi kuva ku itariki ya mbere kugera ku ya 31, Abahutu n'Abatutsi nabo babyaranye bagahurira hamwe kugira ngo bakore icyunamo cy'Abahutu leta yabujije kwibukwa. Kuko mu by'ukuri tuba tuvuga victime, ntabwo ari twe tukiriho tuba twivugira, turavugira inzirakarengane zishwe na FPR Inkotanyi cyangwa zishwe n'abandi bo mu bwoko bw'Abahutu ariko babujije kwibukwa n'abakiriho babo bene wabo bakabuzwa kwibuka no guha agaciro izo nzirakarengane. Nicyo gisubizo natanga, ibindi tuzagenda tubivugaho buhoro buhoro, ariko rero ni ibintu bikomeye tugomba kujya dusubiramo. Ntihakagire n'ukeka ngo RBB ngo ni umuryango w'Abahutu, reka ntabwo ariko bimeze. Turimo turi amoko yose kandi duhuje ibitekerezo, duhuje na volonte, ubushake bwo kugira ngo ibibera mu Rwanda rw'ubu
ivangura moko ihohotera ry'abanyarwanda muri rusange kandi icyo gihe koko noneho abanyarwanda bakaba babihuriyeho bamoko yose ariko hari agatsiko gato nako n'urutsiko rw'abayobozi ba FPR n'abagaragu babo b'abakada n'abandi bose bagenda inyuma abo ngabo tugomba kubabaza tuti ni kuki mubuza abanyarwanda kubaho ni kuki mwica abanyarwanda ni kuki muhohotera abanyarwanda mukabambura imitungo yabo mukababuza kubaho dans des conditions respectables muvandimwe rero nyirabigwi ndagira ngo wenda twaba turekeye aho nshimire abakurikiye ikiganiro nshimiye botse bitemere ihuza abanyarwanda bakirebye hari abanyoherereza message bavuga bati mukomeze rwose turabireba nshimire n'abandi bose basanzwe bakurikira radio yacu kandi nkabona no gushimira amaradiyo dukorana tuza gusangiza iki kiganiro nabo bakagishyira ku maradiyo yabo murakoze cyane rero bavandimwe reka ndike uwantumiye umuyobozi mukuru ni komiseri w'itsinda rya communication information muri RBB ariko akaba anadufasha kuyobora radio muri iyi minsi usanzwe ayobora ari mu biruhuko murakoze cyane Murakoze bwana ambasaderi kuba mwitabiriye iki kiganiro ni igice cya mbere rero banyarwanda banyarwanda kazi tubagejejeho tuzafata umwanya wo kubaha ikindi kiganiro kandi nk'uko wabitubajije ya wakoze icyo bibazo ndumva yabonye ibisubizo natwe nk'abubatsi bitemere ihuza abanyarwanda turashaka kubaka icyo gihugu namwe mwubaka ariko turesha imbere y'amategeko Reka rero turangize twumva iyi ndirimbo ya Kizito Mihigo avuga ngo nta rupfu rwiza rubaho Reka murakoze bwa ambasaderi ngo na uta yaba jenoside cyangwa intambara uwishwe n'abihorera uwasize impanuka cyangwa se uwasize indwara abo bavandimwe aho bicaye baradusabira abo bavandimwe aho bicaye baradusabira abo bavandimwe aho bicaye baradusabira Chibi chiru tibi ndi Urupfu ni cha chibi chiru tibi ndi Ariko rutubera inzira